Iyi niyo nzu nziza ya mbere iri kugurishwa hano Kabeza. Rero muze dutemberane mwirebere. Ghana Raissa, Rio Easted. Ghana Raissa, Rio Easted. Ghana Raissa, Rio Easted. Ghana Raissa, Rio Easted. Ibibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Rio Easted. Ibibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Rio Easted. Nitwe tuguha ikibanza cyiza, ugatura neza ku giciro gito cyane. Niba ufite umutungo wifuza ku Ntabatindiye rero noneho ubungubu nababwira details ya nzu yacu nziza tumaze kubereka. Iyi nzu rero ikaba ifite salo à manger na cuisine nziza cyane, ikaba ifite chambre enye kandi zihagije rwose, ikaba ifite douche na toilette eshatu. Iyi nzu rero itaza kutujya kure utamenye ibyayo cyangwa utamenye ngo igiciro cyayo kimeze gute, kuko ni igiciro cyiza kandi rwose kijyanye n'iyi nzu. Muze rero noneho dutangire turebana kimwe muri bya byumba bigize iyi nzu. Aha rero noneho karibu, ahangaha uri kubona ko tubasanga douche na toilette byiza kandi bigari. Aha rero utaza twibaza ngo ni hehe iki cyumba uri bugisange kuri salo imwe turi busange muri ya nzu yacu. Iyi douche na toilette bikaba byakoreshwa na wa mushyitsi waba usura ari guhita ataha. Aha rero ntibibagire no kubashyiriraho icyumba cyiza bigendanye. Reba iki cyumba ukuntu kingana, urebe amarangi, urebe itara na parafo, ni ibintu byiza cyane. Ngaho nawe noneho ndebera ibyo twababwiraga. Ngaho reba nk'iyi salo. Iyi salo rero ikaba ari ya salo ya nzu twababwiraga mu gihe ngo twagiye muri hoteli. Iyi ni ya salo ya nzu twababwiraga uyu munsi twabatembereye. Ngaho nawe ndebereye amatara, urebe parafo, urebe amarangi, urebe buri kintu cyose kigize iyi salo. Uri kubona ko ari ibintu byiza kandi navuga ko bifite umwihariko mwiza kuri iyi nzu. Uri kubona ko hari amarangi meza cyane, hari amapurize ahantu hose, ku buryo mu gihe waba ufite ibikoresho ucomeka laptop, amatelefone, si ngombwa ko yirirwa rwose ugira stress. Kubona parafo, wow, ni parafo nziza iriho amatara meza amwe rwose agufasha ko wakontorora urumuri ushaka mu nzu yawe. Hano imbere tukaba tunahasanga stand nziza ya televiziyo. Ese kuri iki gihe hari abantu bakigura stand za televiziyo, ukagura inzu ukanagura na stand? Ntabwo bishoboka, kuko uri kubona ko hano twabatekereje, kuko uri kubona ko babakoreye stand nziza ijyanye n'igihe, design nziza. Bana we, uri kubona ko wagira ngo ni stick, ariko ni ibintu byiza cyane, aho ushobora gushyira amafoto yawe, imitako, amavaze, ibintu byose waba ukeneye ko rwose byagendana n'ahagenewe kuba hashyirwa televiziyo. Ngaho noneho ndatekereza ko muri bugume gutangara nk'uko nanjye natangaye. Reba kino gikoni mpagazemo, reba ukuntu gisa, reba ukuntu hameze, reba amakaro, urebe amadizayini. Aya madizayini ngenera y'inyazi mu Bushinwa, ariko uri kubona ko rwose ni ahantu heza, ubona ko haryoheye amaso. Ubona ko hari utubati rwose twiza tunini duhagije, ubona ko basize umwanya wo kwashyiramo kuka yawe. Ubona ko hano ni abasirimu batekereje akantu keza. Hano rero hakaba hari lavabo ushobora gukoresha woza imboga n'imbuto byawe, cyangwa no mu gihe ushaka kugira utwo woza nko mu gikoni. Hano ushobora kuhashyira firigo yawe. Hano turi wasange utubati. Ese muri kumva nta kinarutse? Aha rero uri kumva ko hari abatunze gutekereza ko byarangiye, ariko akarusho hakaba hari sitoke nziza nini yagenewe kuba washyiramo nyine ibintu byawe, bitari ngombwa ko ubibika hanze ngo wabibye. Kubona ko aha ni ahantu heza cyane. Tukaba tunahasanga umuryango mwiza uri bukomeze ujya hanze, atari ngombwa ko uri buze uca muri salo, uca mu bantu. Kandi hano hanze rero akarusho kaho ukaba uri hasange douche na toilette byiza byo muri iki gihe. Reba urugo ukuntu rumeze hanze, reba amakaro. Aya makaro ntago anyerera. Hari igikoni cyiza kigezweho, hari aho ushobora kwanika imyenda yawe, hari inzu ushobora kugenera umuntu wo gufasha mu rugo.
uri kubona ko uyu munsi ni udushya gusa. Tukiva rero muri cya gikoni cyacu wakibaza ngo noneho mbajyanye he, aha rero uri kubona ko bagejeje muri saramanje. Ubu watekereza nawe umaze gutegura amafunguro yawe aho wahita uyazana, uri kubona ko nta n'umuntu utabinsabye cyangwa bigusabye umbona mva hamwe njya ahandi. Rero kuri kubibona niko igikoni cyacu kiri open na saramanje. Aha rero bishatse kumvikanisha ko ari utegura amafunguro n'abayafata, uri kubona ko rwose bitavunanye. Uri kubona rero hano ni ahantu hisanzuye hanini, naho turi busange parafo nziza, amatara. Mwana we, iyi nzu ni gucika. Icyo nakubwira cyo hano turi bunahasanga akaravabo keza cyane, ubona ko gafite ibikenewe byose, ari amazi arakora aho gushyira amasabune. Hari miruwari rero kuri baba noneho mukunda kwireba abakoresha makiyaje, si ngombwa ko ugendana na miruwari, ushobora kunyura hano ugakora ukireba ugacekinga ko ibintu byose bimeze neza. Karibu rero noneho iyi koridoro mpagazemo, nkaba nagira ngo mbabwire ko turi busangemo ibyumba bitatu. Bimwe nababwiraga bikaba harimo na tuwarete ebyiri, wakibaza ngo bigiye tute, ariko mwibutsa yuko harimo ibyumba bibiri bishyari na tuwarete. Tukaba tunasange icyumba cy'abantu bakuru kandi rwose n'urugero tukirebye. Karibu rero muze tujyane mu cyumba kimwe muri bimwe bibiri nababwiraga. Aha kubona umuryango ugiye kwinjiramo kuva neza, kubona icyumba ukuntu ari cyiza, ni kinini, amarangi meza, purize, amakaro, ubona ko ari ibintu byiza. Iyi korodoro rero natuyibagirwa, ugomba kuyinotinga ukayireba kuko uri kubona ko ari korodoro nziza kandi nini. Iki rero akaba ari cya cyumba cya kabiri, nicyo ubona ko cyiza, cyisanzuye, gifite amarangi meza n'amakaro meza. Aha rero tutagiye kure, reka mbahereke tuwarete na dushe ya cya cyumba. uri kubona ko ari ahantu heza hanini hahagije, ubona ko rwose abantu babiri bashobora kuhakorera cyane n'abarenze babiri. Karibu rero muri ya koridoro nziza cyane y'agahebuzo, tugiye gusanga icyumba cy'abantu bakuru. Karibu rero iyi koridoro ubona ko ifite umuryango mwiza ku buryo ushobora no kuba wafunga ntihagire umuntu umenya ibyo ari byo. Aha rero uri kubona dushe na tuwarete byiza binini bisa neza, ko nyine ubona ko byagenewe ba nyir'urugo, ugasanga gushyira amasume hanini hagari, ubona ko hagenewe abantu babiri. Miruwari nziza, mama ko turi bugendane, ubona ko ari miruwari nziza. Karibu rero muze noneho mbereke cya cyumba, reba ukuntu icyumba kingana, reba ukuntu ari cyiza, reba itara. Hano rero ni mu ijoro rito nk'uko mwabyumvishe, uri kubona amatara turi busange hano imbere. uri kubona ko ari amatara meza cyane yongera kandi agashimangira ubwiza bwa cya cyumba. Hano hirya gato utareba ko rwose bibagiwe kubashyiriraho urwambaro ngaha, ukaba uzanahasanga amagariderobe meza kandi manini ahagije, kuko yakoreshwa n'abantu babiri. Tubagirwa ko hano ushobora no kugira utundi utakwashyira cyangwa ibindi wakunda. Mutagira ngo rero byarangiye, ni nababwiye ko ari udushya. Aha rero noneho tukaba tunahasanga balko nziza cyane ya cya cyumba cyacu principal, aho rwose ubona ko reba amatara ahari, reba abantu bikundira amafoto nkanjye uko byajya biba bimeze, utarinze ujya guca kuri salo, utarinze ujya kwanduranya. uri kubona ko hano ushobora no kuhashyira intebe ukajya wirebera muri ka kajaride kacu keza gasa neza, gafite utubuye, gafite jaride nziza, indabo, utwatsi. Mana uze ndavuga iki, nawe uri kubibona ko rwose uhicaye waba umeze neza. Ngaho rero wowe se twatemberanye iyi nzu, wowe ukurikije uko twatemberanye, ukurikije uko wayibonye, udakurikije n'uko njye nayivuze, uri kubona iyangahe. Aha rero noneho niho ubonera kuko noneho ubwiza bwa ya nzu. Ngaho mureba inyuma yanjye, mureba aho mpagaze. Iyi nzu rero utagomba kwibagirwa yuko ifite salo saramanje na cuisine mu nzu, ikaba igizwe n'ibyumba 4, dushe na tuwarete 3. Iyi nzu rero ikaba iri hano Kicukiro Kabeza, ahantu heza ku muhanda nk'uko mwabyiboneye. Iyi nzu rero ikaba iri kugurishwa amafaranga $160,000, harimo ibiganiro. Rero icyo usabwa nta kindi, ni ukureba kuri screen yawe ukareba izo nimero ziriho, ko waduhamagara cyangwa ko watwandikira kuri iyo nimero kuri WhatsApp tukaba twagufasha. Ikindi, niba uri kureba kuri YouTube channel yacu, ushobora kuba wakora share and like. Murakoze.